사루키 무반도 마스마가나 부테 이렇게 무치는 집에 고베타라 투 마트 중요하십니다. 예, 문학콘서 디라로 오모코 사 나카데 무세 와무치는 무사 이용미 기부를 하시고 바야 친다나 오모코스 인테고 브라보네츠 아리고 만에 손대는 과시와 후지라 간이 수요 비안이 기태고 나카데로 포스타츠 trova con un sabo misa e con la nonna volevo vedere un fitterato un sabo non voglio vedere se qui masci e la cosa che è e se la Tanzania proprio un masci che è dura se non si si fuce lui se non è un masci che masci un lavoro con il suo anno a cinque anni tutto deve a un po' a mese con un masci che è un meno il matrimonio a un carico con il lavoro a un po' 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 a un Nada guarda, eu dou uma ida para te ver, tu já tomar equipe dele, mas eu vou dar uma ida para te ver, eu vou dar uma ida para te ver, eu vou dar uma ida para te ver. Se não me mantenha, eu vou te manisa, ali quando eu vou para te ver, eu vou te manisa, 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 eu vou Wacine wana abantu wacine kuruka n'umwe. Ibyo dukuyemo ni byiza ni amasomo menshi kandi none tukabitwereka ikipe yacu dufite ndetse n'aho tuzashyira imbaraga kugira ngo dushobore kuba twakora mu Ethiopia kuko niyo objectif nyamukuru uri kumwigishamo gutsinda Tanzania gutsinda Ethiopia ubwo nahitamo gutsinda Ethiopia hanyuma wenda natangaza kuri Tanzania ariko ntabwo dutangaje ni byiza rero tuzira ko ibi bizasubikira neza Coach nitwa Mbaraga Murira kuri South Africa twabonye basimbuje abakinnyi batatu gusa kandi bari bemerewe gusinya bene abakinnyi barenzeho nuko babonye ko ibyo wapanze wenda bari mu kibuga bari kubuze neza cyangwa ni ikibazo cyiza ariko nanone burya gusimbuza si itegeko ushobora no kutasinda n'umukinnyi n'umwe ariko nyine iyo ubishatse urabikora utarabishatse kiba kirimo gusa nanone twari mu rugo ntabwo twifuzaga gutsindirwa iyi mashi turi muri abafana bacu ubwo nubwo wenda iyi mashi yari dutegura ibiri imbere ariko nanone burya iyo utsinzwe gutsinzwa icyo hari ikintu kigabanuka cyane kuri gurupe kandi kugira ngo abarimo bari bameze neza yego twari dukoramo shaje maze na zimwe kugira ngo nabari tubahe amahirwe kubera ko nashaka ngo tuzamukoresha mbere y'uko tuzamukoresha ngo rero gusubira agomba kwinjira jamu ye agomba kwinjira ariko abandi bose urebye niyo ekipe tuzakoresha ku wa gatandatu ni Saddam kuva kuri half time nshaka kubaza coach mu mashini 27 urahamagaye nibyo kuko harimo abarutahizamu babiri batazakoreshwa kuri match ya Ethiopia baraza kuvamo birumvikana haba hari amahirwe wenda ku bandi batatu bafite basigaye hanze bitwaye neza nko ku munsi wa gatatu wa shampiyona wenda bakabaza nabo bakakwita mu burasa oya amashansi n'ubukerezi icyo ntacyo twasaba ni uko gusaba dusengera tukikarifira hanyuma nanone bagakomeza gusinda n'utsinda ibitego kugira ngo tuzashobore kubifashisha muri kampiyoni dufite imbere yacu gusa nanone aho bose ngira ngo twahe mu minsi ishize ariko ngira ngo ni byiza ko watangiye gutsinda wabonye ko nyine wenda hari ibyo bagomba kwamenyera so ni byiza ko wabonye ko ubu turabizeye kandi tuzera ko bazatukorera amazi meza nitwa Jean Luc ni wa Radio Disc Coach ntabwo Ange wari wahamagaye yabashije kuboneka kubera ikibazo yagize mu mukino wa shampiyona ese araza wenda gusanga abandi cyangwa ntabwo match Ethiopia yari burundu ibyo ni ikintu tubwira uko niba bitazahungabanya wenda defense abandi bahari cyane cyane wenda uko rugurira kimwe na Manzi byabanyuze nabaza gushimira rugwiro kuko ndabizi mu cyangwa se atakiri muri national kritiko ziba ari nyinshi navuze ngo mbona ko byabaye niyo yari inkuru ko ari bukine sinzi impamvu byari inkuru ariko ni umukino mwiza tuzi bakina muri ekipe nziza sinzi ko umuntu nawe akina muri Rayon Sports akaba bikaba ikibazo ko ari buhanze mu ikipe y'igihugu simbyumva ariko njye namushimira iyo pressure yose yayandurinze kandi yakinnye neza n'umukino maze igihe atakina muri national kandi ni umukino ukuze umujyi ushobora kuyadapta muri situwasiyo izo ari zo zose ariko ndashimira none ekipe yose muri rusange kuko yamufashije ikibazo cya mutsinzi nibyo twaramuhamagaye batubwiye ko
akirwaye ariko imyitozo arayikora ubu sinzwe natwe yazaza kuyikora n'iwacu tukomeza gutekereza turizera ko tuzamubona rwose kuko ndakeka igihugu kiruta ibindi byose itozo iteye gute ubundi rero pe bitangazamakuru kugeza ku wa gatandatu mukinnyi mukino gahunda yagize ngira ngo ntabwo itani nizamura ibiciro kugira ngo ikibuga gihora gifunguye gusa icyo mutemewe ni ukwinjira mu kibuga mu bukene ariko ibindi byose mubyemerewe itozo tuzayikomeza ku munsi w'ejo kugeza ku munsi wa nyuma ariko wenda hanyuma yanyuma byo birumvika ntabwo iba iri ni closed ariko undi yose rwose uburenganzira bwanyu ikipe ni ya nyuma isanga ubwo se yatsinzwe iri yacu gusa ariko twese ni iyacu nawe ni iyanyu ndakorera ahagana turakorera hano Nyamirambo ntabwo turareba neza amasaha ariko turabikora kabiri munsi saa yine kurengana saa cyane n'igice. Merci coach, merci de moussa.